ikibazo cy'umuti ku makoperative kuko twavuye muri gahunda ya guma mu rugo baratubwira nk'amakoperative tuba dukoreramo tugomba kujya kugurayo imiti kugira duteze amakoperative yacu imbere ukagenda ukagurayo umuti ukagura 2005 kandi abagenzi twagiye dutera muri kasike tuzi ngo ni umuti tugatera mw'amazi ngiye nkibaza nti twahombye amafaranga icyo ni icyambere icya kabiri abagenzi twatwaye ntituzi ingaruka bagize ikibazo urabona twari muri guma mu rugo hanyuma igihe byemejwe ko tugaruka mu muhanda dusanga perezida yaranguye imiti badushishikariza ko tugomba kugurira koperative mu buryo bwo kwiteza imbere kuko ntiwajya kugurira ahandi usize koperative yawe twese tugura ya miti hashize iminsi ntabwo ari myinshi cyane bariya bandi bavuga ko imiti iri mw'amazi bano bantu bacunga abantu bambaye upfukamunwa bigera kuri ngarambe perezida wacu birangije yohereza message kuri buri motari ngo iyo miti ngo nituyihagarike ngo ntabwo ngo umuntu wayitanze ngo arabone ibyangombwa kandi twamaze kwishyura buri muntu 2500 ayo mafaranga nta mumotari wayasubije kandi abagenzi twagiye dutera muri kasike tuzi ngo ni umuti tugatera mw'amazi ngiye nkibaza nti twahombye amafaranga icyo ni icyambere icya kabiri abagenzi twatwaye ntituzi ingaruka bagize kuko twatemo ya amazi tuzi ngo ni imiti icyo ni icya kabiri icya gatatu hari abamotari bafunzwe abandi barandikirwa moto zabo zijya Kacyiru ku ikosa rya perezida Ngarambe wacu abo bantu nta kurenganurwa guhari urandikirwa mu kimbo cyo ngo abana bataburara ugende wishyure kugira ngo ugaruke ubone kuhahira abantu ariko mu by'ukuri kira kibazo twese abamotari turindira uburyo kizagenda kuko abantu hose barabimenye turifuza ubutabera rwose turabukeneye ni ikibazo cy'umuti ku makoperative kuko twavuye muri gahunda ya guma mu rugo baratubwira nk'amakoperative tuba dukoreramo tugomba kujya kugurayo imiti kugira duteze amakoperative yacu imbere ukagenda ukagurayo umuti ukagura 2005 abapolisi kuko umwe ngo baraguhagarika akakubwira ati zara umuti ufite ukamutereraho kuboko akareba wamutereragaho akabona n'amazi yabonaga ari amazi ntabwo aba gukimucitsa avuga ati umuti ufite n'amazi kandi waruguburiye kuri koperative ari ikinyabiziga cyaba bakakijyana nawe ubwawe byangombwa ngo bakanagufunga twumva uko icyaha aba ari gatozi twumva bagombye gukurikirana nk'ubuyobozi bw'amakoperative turimo bakabukurikirana bwo batanze uwo muti akaba ari bakurikiranwa bakarekura bagenzi bacu bafunze amafaranga bayaguze yakagombye kubazwa koperative kuko ariyo yashoye imari ijya kubigura kuko nomba ariyo yagiye kugura niyo yishingiye igihombo cyabyo kuko twebwe ntabwo twakwishingira igihombo batuzaniye ibintu batubwira ko ari bizima natwe turagenda turagura nk'abanyamuryango bo nk'ababyeyi bacu rero nka leta nk'umubyeyi wacu yakagombye kureba ntaba ari twebwe ibihanira ikabihanira abayobozi bacu bo bagiye kugura iyo miti akaba ari nani bo bishyura abamotari bishyura amafaranga yabo bagiye batanga bakayasubizwa numva ari icyo ngicyo bakagombye kudufasha nawe uramuhamagara perezida uramubwira ngo ko wampaye uwo muti ngo wujugunye ko bamenyereye ko abamotari duhora ari byacu ari uguhomba icyo waguze numva wasanga atari cyo ukajugunya ntako nta hantu buvuga ati nzajya kubariza kuri iyo nshuro twumva badufasha bakaduha ubutabera buca umucyo nko mu Rwanda ibintu byabo bica mu mucyo ari ubutabera n'ubundi bakadufasha ku kibazo cy'uwo muti bo bumva bakagombye kudukurikirana nk'ababyeyi bakareba basanga koko ari twebwe twabikoze tugashyiramo amazi ntabwo abantu bagera mu ijana cyangwa barenga 1000 baba bafite uwo muti wose baba barawuhinduye amazi yakiba ari ikibazo cy'umuntu umwe aba arabyirengereye noneho ikibazo ni icy'abanyamuryango bose bafirwa kotamo numva ikibazo ari icy'abanyamuryango bakagombye gukurikirana uwo muyobozi bafirwa kotamo we waguze uwo muti agakurikirana ikibazo cyarwo hakurya gikurikiranwe n'umumotari uwo muti ubu ngubu abawufite urahura na mugenzi wawe yatabizi ukamubwira ati umuti abapolisi ntibagufata nabo bazagufunga akawujugunya akajya kugura undi kandi urukumva ko icyo kibazo ari n'igihombo